Ndamutse nkubwiye ko iyi app iguhembera kugenda gusa ntabwo naba nibeshye. Nibyo, iyi app iguhembera kugenda gusa cyangwa se gukora siporo. No, God, please, no. Ndabyumva uratunguwe, ariko muri video ngiye kuvuga ku buryo iyi app ikora n'icyo wakora kugira utangiye gukorera amafaranga mu buryo bukoroheye cyane. Icyo ukora gusa ibagirwe za scam zose zigusaba gukora ama video cyangwa gushora amafaranga, kuko iyi app ifungura rimwe gusa ku munsi, ubundi ikakora intambwe zose wateye uwo munsi, ubundi zikavurwamo amafaranga. Ntuhangayike kuko iyi app narayigerageje nsanga niyo uri ku igare wigendera ibasha kukubarira izo ntambwe zose. Icyakora kuri moto cyangwa mu modoka ni umukoro nawe ugomba gukora. None urabura iki? Biroroshye cyane. Icyo ngusaba, liking iyi video kuko ngiye kukumenera ibanga utaruzi. Ikindi kandi subscribe kuri iyi channel ukande no kunzogera dukomeze kubana no mu zindi video zikurikira, kandi ibyo byose nkubwiye kubikora n'ubuntu. Niba wabisoje byose reka dutangire. So icyo ukora urareba muri comment ya mbere muri video cyangwa se muri video description urasangamo link uyikandeho yati kugeza ahangaha kuri iyi page imeze gutya, ubundi wakora accept invite cyangwa se ukore kuri get it on Google Play. Ubundi urahita ugera kuri Play Store yawe, urabona ko iyi app yamaze kudownloadingwa n'abantu barenga miliyoni 100, kandi abarenga miliyoni 2 bayihaye amanota 4.4 kuri 5. Urumva ko iyi app ni app yizewe cyane. So ukimara kuyidownloading yageze muri phone yawe urayifungura, ubundi ukorera handitse ngo sign up with Google. Impamvu twadownloadinze tunyuze kuri ya link nababwiye iri muri comment ya mbere cyangwa muri video description, nuko iyo wiyandikishije unyuze kuri link baguha amasuite 5. Ndabasobanurira neza nyuma. Niko nakwita uhitamo email imwe muri ziri muri phone yawe, ubundi ugakomeza imbere. Batavuga ati gireke igibara intambwe zose uteye, hanyuma ukayiha ubwo burenganzira ugakora allow, hanyuma ugatukora enable Google Fit. So ibintu utabikoze rero hari igihe hari intambwe zawe wajya utera ubundi ntibashe kuzibara. Biba byiza rero iyo urebye neza ko wamaze kubikora enable byose, byakanga ukongera ugakanda kuri enable. So hanyuma iyo umaze gukora enable Google Fit bahita bafungura tab imeze gutya, hanyuma icyo ukora uhita ukanda kuri allow, ubundi ukabahaye application uburenganzira bwo kujya ibara intambwe zose wateye. Njya mukona ko bakutubwira ngo bazatangira kujya bara intambwe zose duteye kuva kwiri ya saha tubikoreyeho. So hanyuma ushaka kwakira notification zivuye kuri app urabyemera, hanyuma ugatangira ukemerera iyi app itangira kubara steps zawe cyangwa se intambwe wateye. Njya mukona ko ititangira kubara nk'iyo uri kugenda, ititangira kubara nk'uko muri kubibona aha, narindi kugenda kandi application yose itangira kubara. So ikindi kandi ugomba kumenya nuko izi ntambwe zawe, intambwe 1000 cyangwa se step 1000 ziba zingana ni coin bita isweet rimwe. Iyi application bayita sweet coin, ifite ama coin bita sweet. Iyo sweet rero ifite agaciro ku buryo ufite sweet nyinshi ushaka kuzibikuza. So nanone iyo ushaka kongera point baguha ushaka kumanuka gato hariya, iyo umanutse uhita ubona handitse ngo claim, tuntu kandaho, ubundi bakaguha icyamamazwa cyangwa se ad. Iyo ad ukayireba, ubundi wamara kuyireba bagahita baguha ama point. Iyo ukoze claim kwa zire 3 zose bahita bagufungura kira kintu cya spin and win, hanyuma ukaspininga, ubwo aho uguyemo abaraho, ubundi ukaba utsindiye ayo masweet. So nkuko nababwiye rero nizeye mvuga amasweet ntukagitungurwa, kuko amasweet ni aya point uba uri kubona hano hejuru, kandi aya point niyo ubasha kubavunjamo amafaranga. So ndaza kubibereka nkuko muri kubibona. Iyo wiyandikishijeho hano ukoresheje link bahita baguha amasweet coin 5 ya mbere, ku buryo uhita uyaheraho. Niyo mpamvu rero ugomba kureba link iri muri comment ya mbere, cyangwa se ukareba muri video description urasangamo akalink, aho kalink uragakandaho kurikize step twabonye, ubundi wiyandikishe ugere ku application. So hanyuma hano iyi application ifite uburyo bwiza bwo gufungura iyi bita daily 2x boost. Ya hantu iyo hakanze baguha iminota 20, iyo minota 20 intambwe zose wagenzemo bakazigukubira kabiri. Niba wari kubona amasuite 30 bagahita baguha amasuite 60. So mbibutsa ko intambwe 1000 zingana n'isuite rimwe. So kambereke ibindi bintu biri muri application. So iyo uje hano bahita kuri marketplace, yamukona ko ushaka kugura ibintu. Hano ni kuri shop, ushaka kugura ibintu ukishyura aya masweet coin. So hano ukonfirma igihugu urimo, hanyuma ugakonfirma country selection. So hanyuma bahita bagushyira ku isoko ryo mu Rwanda. So uko mubibona hano haba ari ibintu byinshi nk'utu tuntu, kagura amasuite 5 ndetse n'ibindi bintu byinshi wakifuza kugura hano
biba bifite igiciro cyabyo. So nyamukubona ko hariho produit nyinshi ushobora guhitamo iyo ushaka ubundi ukayigura. So hanyuma ushobora nanone gukora ibintu bya hano kuri donate, hanyuma aya masweet coin yawe ukayakoresha ufasha abantu bahanganye n'ibibazo cyangwa se bahuye n'ibiza ndetse n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye. Njya mukubona ko haba hariho campaigns. Aya campaigns rero objective intego n'urugero kuri campaign nayo kubona amasweet 2,000 kandi mukubona ko abantu bamaze gutanga amasweet 2,200 ku bushake bwabo. So aha rero ushobora kubikoresha ufasha. So ikindi nabereka kuri application hano hariho uburyo bw'impano. Ubu buryo bwo nzababwira muri video nzakurikizaho, ndetse ushaka gutumira umuntu kuri application ushobora kanda hano handitse abantu 2 k'uturogo. So hanyuma icyo ukora uhita uzana ndetse ngo friends. So iyo uje kuri friends mukubona ko uhita ubona akalink kawe ngaka hano. Aka link rero uragakopiya ukaba wakohereza umuntu haba kuri WhatsApp, kuri Facebook cyangwa muri message, ubundi ugahita ukamuha akiyandikisha, kuko iyo ukamuhaye baguha amasweet 5 ndetse nawe bakamuha amasweet 5. So mukubona ko uhita ubona hano muri contact zawe abantu bakoresha sweet coin abari bo, ku buryo mushobora kwandikana cyangwa se ukagenda ubemvita. So nicyo navuga kuri iyi application. Ndabizi ubwo usigaye ikibazo cy'uburyo wazabikuza kuri iyi application. So uburyo wazabikuza kuri application nzabibereka muri video ikurikira, ariko sinabura kugenda ntaberetse agaciro ka sweet coin. So iyo uje hano ugakanda sweet price hano muri Google, iyo umaze kubibyandikamo bahita bakwereka agaciro iyi sweet coin rimwe ririho. So iyo uje hano barabikwereka, urugero twandikemo sweet price 2 USD. So iyo umaze kubyandikamo gutya bahita bakwereka ko isweet rimwe riri ku agaciro na 0.016. So nyamukubona ko amasweet 50 angana na 0.5, kandi rwose amasweet 5,000 ni amasweet 50 aba yavuye mu ntambwe 5,000, kandi ntago ari nyinshi kuko no ku munsi ushobora kugeza mu ntambwe 3,000, kandi murumva ko intambwe 5,000 ni amasweet 5. ubwo mu minsi ngahe ushobora kuba wujuje aya masweet 50 ndetse ugakomeza ukaba wanakoreraho n'andi menshi bitewe n'uburyo ugenda. So hanyuma iki ntabura kubereka kuri iyi sweet coin nuko iyi application uburyo bwa 2x boost naberetse ni uburyo bwiza ushobora gukoresha. Hanyuma mu gihe waba uri nko muri siporo, kwako uba uri kwiruka ahantu hanini cyane, ikabasha kukubarira nta ntambwe n'imwe isimbutse. So nanone hano hariho bonus yo kwinvitinga friends, inshuti zawe, hanyuma ukaba wawininga ibihembo bigiye bitandukanye, nkaho ushobora kwakira cashback vouchers. Ibyo nzagenda mbibereka, cyangwa se ukaba watsindira amasweet 1,000. So uko bikora, utuma inshuti zawe kuri link yawe, hanyuma iyo ziyandikishije hano ushobora kuba watsindira ibihembo bitandukanye. So ikindi nababwira rero, niba ushaka kuzabona video yo kubikuza kuri application, ushobora guhita ukora like kuri iyi video, hanyuma ugakora subscribe. Wamara gukora subscribe ugafungura ugakanda ukazogera, kugira ngo nishyiraho video y'uburyo wabikuza aya masweet coin uba ufiteho hano uzaba uwa mbere wayabona. So ikindi nababwira nuko iyi application ntago bisaba ngo uyigeho ngo wiridwemo, hoya wowe niyo wayijyaho inshuro imwe ku munsi, intambwe zose wateye iba yazibaze. So ikindi kandi ntabwo izakurira umwanya ngo icyo ukora gusa ni nko kujya rimwe nimugoroba, ubundi ukareba intambwe zose yabaze uwo munsi. Ndakeka ari ibintu bafitiye muri iyi video. uba ufite ikibazo ushobora kucyandika hasi muri comment, kuko mpita ngusubiza byihuse. So wakoze kureba iyi video, reka tuzahure muri video ikurikira. Bye bye.